Nongeye kubaha ikaze bene data dusangiye gusoma ibyanditswe mbabwira ngo karibu cyane kandi dukomeje kubana mbifurije umugisha w'Imana. Uyu munsi turasoma amagambo yanditse muri Yesaya igice cya 23 ndetse dusome na Tito ibice bitatu. Uyu munsi turangiza gusoma igitabo cya Tito, niyo mpamvu ndi bumara kanya kanini nsobanura cyangwa se mbabwira ibyo twasomye muri iki gitabo cya Tito. Ndashaka kubabwira ngo igitabo cya Tito ni igitabo cyanditswe na Pawulo, ni kimwe mu bitabo nakwita igitabo cy'ubushumba cyangwa se livre pastoral, kuko iki gitabo ni igitabo Pawulo yanditse aho inshingano Tito amubwira ko agomba gukora. Ndashaka kubabwira ngo uyu nguyu witwa Tito dusoma yari umwe mu bantu bakunda kugendana na Yesu, niba mu kirundo byitabasangira ngendo nuva abantu nyine bagendanaga nawe na Yesu na Pawulo bavuga ubutumwa hirya no hino, kugeza ubwo none igihe cyageze Pawulo amenya makuru yo mu mugi witwa Crete. Iki ntago ari umujyi wo cyari kirwa kitwa Crete. Hano kirwa kitwa Crete ndashaka kubabwira nk'abazi amateka mu byo bita mythology Greek, kuvuga mu bintu bijyanye n'amateka mpimbano y'Abagiriki. Bavuga ko Imana ikomeye mu Bugiriki yavukaga kuri kirwa kitwa Crete. Kikirwa rero cyangwa si Crete. Kikirwa habaga abantu bakomeye cyane. Bacuruzi bakomeye, abajenero, mbega cyakirwa cy'abantu bakomeye kandi biyubashye. Ariko nanone iki kirwa ubutungeza bwakigezeho. Abantu barakizwa, abantu bamenya Yesu, abantu barihana. Ariko ndashaka kubabwira inkuru ivuga ngo nubwo abantu bari bahanye kwirwa cy'Crete, kirwa cy'Crete cyari nk'abantu bababeshye. Abantu mu mateka bavuga ko abaturage b'i Crete ngo nkuko Zeus yabigenzaga bakundaga kubeshya, kurya ruswa ndetse no kuriganya kugira ngo bagere ku byo bashaka. Kuko ngo na Zeus nawe niko yakoraga muri gahunda ze, iyo mana yabo yakundaga kubeshya abagore cyane kugira ngo agere ku cyishaka. Bigatuma rero n'abantu baba ngo nyine bifata nk'inyarya nk'abantu b'abanyamahiri n'amanyanga cyane. Hanyuma ikindi nababwira muri kirwa cy'i Crete, anacyo natumye Pawulo yoherezayo Tito kugira ngo ajyeyo, hari abantu bitwa ko bakijijwe cyangwa se bakire Yesu bamwemera nk'umwami. Ariko abo bantu ngo bari mu itorero cyangwa se mu idini ry'Abayuda. Iryo torero aba bantu baturukaga muri iyi sekte nyine cyangwa se muri idini rya Kiyahudi, bavuga ko bizera Yesu ariko nanone barangiza bagategeka abantu gukurikiza imihango ya Kiyuda ngo kugira ngo zibashe kujya mu ijuru. Pawulo amenye izo nkuru zose bituma yandika urwandiko, nako bituma nyine yandika aha atuma Tito kugira ngo ajye kuba pasiteri wahari ahantu. Hanyuma rero urwandiko murufate nk'urwandiko umuntu yandikiye umuntu azi uri ahantu azi amuha inshingano z'ukuntu agomba kwitwara n'ukuntu agomba gukora. Tubona ibintu Pawulo yabwiye Tito impamvu yamusize Crete. Icyatumye ngusiga Crete ni ukuvuga ngo Pawulo yasize Tito i Crete kugira ngo atunganye ibyo yasigaye bidatunganye, ngo narangiza ngo ashyire abakuru b'itorero mu myanya, arangije amubwira uko abakuru b'itorero bagomba kuba bameze, arangije amubwira ukuntu bagomba kugenda bitwara, arangije kandi avuga n'inshingano za burugo. Yavuze ibintu byinshi cyane muri uru rwandiko. Mu by'ukuri uru rwandiko icyo turukuramo ni kimwe, turukuramo uko imyitwarire n'imyizerere y'abantu bajya mu ijuru bagomba kuba bameze. Nubwo koko ari urwandiko rumeze nk'urutanga inshingano, ariko ni n'urwandiko rutanga gahunda y'imikorere n'imibanire yito y'abanyetorero, uko itorero rigomba kubaho muri sosiyete. Niho yageze avuga ko ubwo abandi babeshya twe tugomba kuba intangarugero, ubwo abandi batumvira twe tugomba kuba abantu bumvira, ubwo abandi bagambana twe tugomba kuba abantu bavugisha ukuri aho tugenda hose. Icyo ngicyo nicyo Pawulo ashaka kubwira Tito amusiga hano i Crete. Yaramubwiraga ati aho ngo bafite imico yabo yihariye, bafite ibyo bizera, bafite ibyo batekereza, bafite imibereho yabo
icyo mbasaba ni kimwe mugaragare nk'umucyo aho hantu muri kugira ngo n'abanyekereti nabo bashe guhindukira babone gukurikira Yesu kuko ari ingira kamaro. Aya magambo rero ajyanye n'amagambo twasomye muri Yesaya igice cya mbere, natinze cyane ku murongo wa 16 n'umurongo wa 17. Nubwo ari musezerano rya kera, tubona yuko Imana mu kwaho kwayo nayo itajya yishimira ikibi. Icyo cyatumye ikoresheje umukozi wayo nyine Yesaya agira ibintu abwira abantu bo muri icyo gihe cye bijya kumera nk'ibi ngibi Pawulo yabwiraga abikereti. Arababwira ati nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanjye, mureke gukora nabi mwe gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganure abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi. Imana yacu ishimwe cyane. Dore nguko uko itorero rigomba kubaho mwene data. Niba tutagaragaza urukundo mu mibereho yacu ya buri munsi, niba muri sosiyete iri korompi, niba muri sosiyete iboze ifite ibyaha tutabasha kugaragara twitura abanyakuri, imirimo dukora iba nta kimaze nk'abakristo. Kuko n'Imana nayo iravuga ngo mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, la justice, murenganura abarengana, nubwo mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi, mwite ku batagira kirengera, mwite ku banyantege nkeya. Uko niko tugomba guhagarara bene data. Niba mubona ko itoro ry'iki gihe ridafite impact, ritabasha kugira ibyo rihindura mu isi turimo, hari impamvu bitera. Nuko ibyo abisi bakora ni itoro ribikora. Uko abisi barenganya n'abanyetoro barabikora. Uko abisi bagambana n'abanyetoro barabikora. Ibyo bigatuma imbaraga zo guhinduka no guhindura zibageya. Ikimana yagusize mwene data, ikimana yagusigiye aho ngahuri muri ako kazuri, muri ibyo birukoramo, muri urwo Rwanda utuyemo, aho ngo muri iyo gihugu Imana yagushyize, icyatumye abantu bagushyira ni ukugira ngo utunganye ibigomba gutungana mu gihe nk'iki ngiki, ni ukugira ngo were imbuto kandi ukiranuke. Umwami Yesu atugire neza. Mbifurije ibihe byiza rero, ngo mudusome ijambo ry'Imana, ndabarekeranye no gusoma ibice twasomye uyu munsi, kandi dukomeze dukorera Imana tutaryarya kuko ni Imana dushakaho. Amen.